Hello, nshuti zacu, nshuti za day, cyangwa do everything yourself. Aho uri hose reka ngusuhuze kandi nkwifurize ikaze mu nkuru ya none y'uyu munsi, ni inkuru y'urukundo. Ariko reka ngusabe, niba utarakora subscribe ikore, kandi nimba warayikoze reka ngushimire cyane. Ariko reka nshimire by'umwihariko abantu nzi neza ko bahora bategereje inkuru y'urukundo yo kuri day, ndetse bidashoboka ko hari inkuru n'imwe yigeze ibacika. Birumvikana ko inkuru zose ziri kuri day bazumvise ndetse bakanazirangiza, kuko batwereka amapourcentage y'abantu barebye inkuru ndetse bakanayirangiza. Rero haracyari abantu n'ubundi bareba inkuru ntibazirangize, ariko nkibaza ngo eske uyumva itangiye ukanajya kumva uko yarangiye, kuko nibaza ko iyo utarangije inkuru n'ukuri ubuhombyi. Reka rero kuri inshuro nshimire cyane abantu nzi neza ko bankumbura iyo natinze, nzi neza ko bahora bambaza bite kutazanye inkuru. Abo bantu ni abantu nzi neza ko niyo natinze gutanga inkuru bagaruka bakambaza bati bite ko utari kuduhereza inkuru. Reka rero mwese muri rusange mbashimire, abo nzi n'abo ntazi, abakomantere ndetse n'abo ntajya nzibona. Ariko kuri iyi nshuro reka mbasabe ngo ndifuza ko iyi nkuru y'uyu munsi wayumva ukayirangiza, kubera ko hari ibibazo ndi bubabaze inkuru irangiye. Hari n'ikibazo wenda ngiye kubabaza ubungubu ushobora kunsubiza, nubwo waba ugitangira inkuru utarayumva ngo irangize. Eske urukundo ni iki? Wowe ubyumva gute? Mugerageze inkuru y'uyu munsi muyirangize, kugira ngo muze no kunsubiza ibindi bibazo ndi bubabaze inkuru irangiye. Hari ibibazo rwose nifuza kubabaza bijyanye n'inkuru turi tugiye kumva, hanyuma ariko ubaye utarumva inkuru ushobora kwandika muri commentaire ukambwira ngo urukundo wowe urwumva ute? Eske urukundo ni iki? Murakoze cyane. Rero reka dutangirane n'inkuru yacu y'uyu munsi, ni inkuru y'urukundo. Olivia rero ndetse na David ubwo bigaga muri kaminuza bariganaga, ariko batiga mu ishuri rimwe. Birumvikana ko bigaga mu kigo kimwe, ariko baje gukundana cyane ubwo bahuriraga mu kiliziya. Bajyaga gusenga hanze y'ikigo bagahurira mu kiliziya, ariko kuko baturutse nyine mu kigo kimwe cya kaminuza, ugasanga iteka nyine bararindanye. Bakambwira ati tugende mu misa, umwe yabagiye muri mese ya mbere n'undi akaba ari yajyamo, undi yajyamo ya kabiri n'undi akaba ari yajyamo. Donc ugasanga iteka babwiranye ngo uyu munsi turajya muri mese iyi n'iyi, nimba ari ya mbere cyangwa ari ya kabiri. Hari n'igihe bajyaga bigira mu ya nimugoroba ya saa kumi, bakaba bari kumwe. Rero iteka baricaranaga mu kiliziya kwa kundi kose, padiri avuga amahoro ya Kristo, mwifurizanya amahoro, bakifurizanya amahoro. Buhoro buhoro rero uko bagenda bajyana mu misa kenshi, usanga nyine ibintu byose padiri avuze gukora ugasanga nyine bombi bari kubikora, kandi ubona babikuye ku mutima. Mu by'ukuri bari abakristo beza nyine b'abakatolike, birumvikana. Hanyuma baje gukundana rero bajya no mu kigo, ugasanga nabwo bari kumwe bari kuvugana, ariko mu by'ukuri bari bahuriye mu kiliziya. Bakomeje rero kugirana ubushuti kugeza ubwo basoje amasomo, umwe ajya mu mirimo ye n'undi ajya mu yindi. Ariko n'ubundi still bakomeje kujya bahuzwa n'idini cyangwa se no kuba ari abakatolike. Sometime bakabwirana bati tuzajye muri mesa aha n'aha, bakajyayo. Ibyo bintu byo gukomeza kuba bari kumwe rero byabasunikiye cyane guhuza, barahuza ndetse barakundana. Aribwo igihe cyageze babibwira imiryango, imiryango yabateguriye ubukwe bwiza cyane. Bombi rero baje gushinga urugo, David ndetse na Olivia. Olivia rero ubwo yabanaga na David, birumvikana ko bose kuko bari barize bagize n'akazi, bagira akazi keza. Ariko David akazi yakoraga niwe wahembwaga umushahara muke ya par raporo ya Olivia. Noneho bakimara gushakana rero nibwo Olivia yaje gusama inda,
sama inda y'umwana w'umuhungu ariko indi mugwa nabi cyane kuva ku itangira cy'isama yagize mama reze amera nabi akajya yirirwa aruka kirirwa nyine akazi karanga neza nibwo yabwiye David ati rero ndi kubona rwose akazi kananiye ntabwo nzi neza niba umushahara wawe uzaba uduhagije nta nubwo nzi neza ko ku kazi banyihanganira icyo gihe cyose wenda byashobokaga ko bampereza ariya mezi atatu nabyaye ako noneho kuvuga ngo kuva ku itangiriro ngo nzamara amezi icyenda nari mu kazi then bampembe sha ndibaza nyine ko bitakunda yabanje kurwaza rwaza akajya agenda akajya gukora bikanga no ku kazi nyine akazi gatangira gupfa kugeza ubwo mtwiwe yamubwiye ati rero ndi kubona rwose kuba warasamye ni byiza turanabyishimiye rwose nta muntu utifuza umwana ariko kandi nawe urabibona uko bitakunda ko uguma mu kazi kandi rwose akazi kari gupfa cyane twe dukwiye gushakira umusimbura then wenda ni igihe nikigera ukabona umeze neza waramaze kubyara ushobora kugaruka wenda ugasanga umwanya wawe ukigutegereje donc tukaguhereza umwanya kuko uri umukozi mwiza ibintu ukora urabizi neza kuko ari ibintu wize wari umaze no kugira experience mu kazi ariko very sorry nta kindi kintu nakora urabibona nawe rwose Olivia koko nawe atekereje nk'umuntu yaravuze ati tava ntabwo nabagora cyane kugeza ubwo tugira ahandi tubijyana nanjye ndabizi neza ko biragoye ukumva niyumva ukumva merewe rwose ntago nabifatikanya n'akazi nibwo Olivia yagiye abibwira David David nyine birumvikana yarababaye icyo gihe bari bari mu nzu bakodesha bibabera ibibazo cyane kwakira umushahara wa David ari nawe wari muke ya paraporo ya Olivia birumvikana ko ubuzima bwarabagoye batangira nyine kubaho ubuzima nyine buciriritse hari ibintu bimwe bagiye bibuza ariko ibindi bakabona bari babikeneye cyane urugero nk'imbuto rwose Olivia yajyaga abwira David takose ubwo nzabyara umwana umeze gute ko ureba kubona imbuto ari hatari David nawe akamubwira ati sheri ihangane kandi urabizi neza ko ndi gukora ndi njyenyine iyo havuyeho ay'inzu rwose kurya biba ari hatari kuzanamo rero imbuto urabizi ko zihenda cyane rwose ukwiye kwihangana ukabyumva Olivia ati ntabwo ari ikibazo cyo kutabyumva ahubwo nyine ndibaza nsabyara umwana umeze gute nta mbuto ntaki ni ibintu turya ni ibintu biraho bisanzwe usanga nyine bitarimo na vitamine zihagije zishobora gutuma umwana koko agira ubuzima bwiza David rero yabwiye Olivia ati ihangane ntakundi ukuntu biri bugende gusa nzajya ngerageza nyuzemo nyine niyo nakuzanira itunda rimwe cyangwa umuneke umwe gutyo bakomeje kuganira nyine kuko babonaga nyine ikibazo bafite kibugarije cy'ukuntu umuntu umwe ari uri gukora bari bamenyereye ko bakora ari babiri byibura bakagabana inshingano z'urugo babona nyine ko bibaye hatari ariko bagombaga kuba muri ubwo buzima nta kundi Olivia rero inda yakomeje gukura ariko rwose ntiyigeze imuha agahenge kugeza ku mezi icyenda yaje kwibaruka umwana w'umuhungu mwiza cyane David nawe yarishimye cyane ko yifuzaga kubyara umwana wa mbere w'umuhungu yarishimye ndetse aramuhemba bikomeye cyane noneho hiyongeraho ko bombi bagiraga inshuti nyinshi kandi ubona za nshuti nyine z'umumaro abenshi biganye kaminuza hafi ya bose bagiye bafite utuzi kandi bafite utuzi twiza byatumye rero rwose mu minsi ya mbere Olivia yarabyaye nta crise bagize kuko barabasuye rwose bifatika uzanye amata, uzanye izo mbuto, uzanye ifu, igikoma, isukari, mbese barasuwe mu buryo bugaragara n'ababyeyi bo ku mpande zombi barabasuye ku buryo batigeze bagira ikibazo cy'ibyo kurya nk'uko bakigize mbere Olivia atwite ntawe nyine yabwira ati kurya ni hatari nyuma rero inyuma ho gatoya nibwo umubebe amaze kugira amezi atatu yatangiye kuvuga ati noneho amezi atatu umuntu yashobora gutangira akajya kubaza nimba bashobora kunyemerera bakampa akazi ageze aho yakoraga MD aramubwira ati rero umuntu wagusimbuye mu by'ukuri nawe ni umukozi mwiza ku buryo ntazi impamvu namushakaho kugira ngo umwirukane gusa genda ubuhereza umwana ibere n'ubundi ube wita ku mubebe ariko igihe cyose nzabonera umwanya umura rwose umwanya wawe nzahita nkuguha reka dukomeze dushake turebe ko tuzakubonera umwanya
Olivia yaratashye abibwira David, baranavuga bati ntacyo n'ubundi byari byiza ko uva ngaha umwana yagize byibura amezi atandatu atangiye gufata imfashabere. None ihangane rero, ku mezi atanu rero ubwo bebe yari afite amezi atanu nibwo bagiye kumva bumva MT aramuhamagaye aramubwiye ati none se nubwo umwana afite amezi atanu eske ushobora kuza mu kazi? Olivia ati cyane rwose, ati ukwezi kumwe kwaburaga ngo umwana afate imfashabere rwose umuntu ashobora no guhita ayimushyiraho kuko mwonkeje igihe kirekire amezi atanu. Ubundi se abandi ko iyaba nkora neza ko nari kuba naramusize ku mezi atatu, ati nta kibazo rwose naza. MT rero yarambwiye ati ni karibu rwose ngwino. Ubwo yahise agenda, bebe yujuje amezi atandatu, Olivia amaze ukwezi kumwe atangiye akazi. Olivia yongera kumfata ameze neza, aravuga ati mwana yanjye se ni ibiki? Nibwo yagiye abwira David ati ariko ndi kumva ntameze neza, ntabwo nzi ikibazo mfite. Nibwo David yamufashe amujyana kwa muganga, bahageze avuga ibintu byose ukuntu aba yumva amerewe, ukuntu aba yumva n'ubundi still ashaka kuruka, ukuntu aba afite intege nke, ukuntu agera mu kazi agasinzira. Aribwo Dr. yamubajije se wakuriye umwana en fait wabonye imihango yawe ya mbere nyuma y'uko ubyaye? Olivia ati no, ntabwo ndamukurira, umwana agize simwa donc agize amezi atandatu, ariko ntabwo ndabona imihango ya mbere nyuma y'uko mubyaye. Dr. ati no, bishoboka bite se? Ati noneho ngwino nsuzume ndebe. Arangije ahita ababwira ati yo, ati this already wamaze gusama. Dr. yabimubwiye nyine ko yabonaga ari umugabo n'umugore, ubona nyine bimushimishije cyane. Ati ndabona disi mwamaze gusama, indi ifite ukwezi kumwe. Olivia arijimye mu maso, David we noneho kubyakira biramunanira. Aravuga ati no Dr. ntago ari byo, umwana wacu afite amezi atandatu nawe. Dr. ati yes, birashoboka nyine ko igihe cyo kugira ngo akurire umwana nkakoze nyine sexe bita birangira n'ubundi atamukuriye, ahubwo nyine ntanga yari yiteguye kwakira umwana. Atari ko ndumva nta kibazo, ntabwo bikwiye kubahangayikisha cyane ko nyine muri marie ndibaza ko kuba mugiye kwakira umwana wa kabiri ibyo bijya biba ku ngo nyinshi, nta gitangaza gihari, ndumva rero mukwiye kubyishimira. Kuko Dr. we ntabwo yari azi uburyo Olivia inda zimugwa nabi, uburyo yari ategereje icyo gihe cyose atarongera kubona akazi, uburyo mu rugo byari bibagoye kubaho ari David wenyine ukora ibyo byose, Dr. ntiyari abizi. Bo rero batekerezaga ko ari nko kubashinyagurira, agahinda karabishe basohoka kwa muganga ubona bababaye, nta n'umwe uvugisha undi, baratashye bose agahinda ari kose. Bageze mu rugo batangiye ariko David yababaye, aravuga ati no, kubera iki koko utirinze? Olivia atakuze kundenganya ko njye nari ntarabona nyine imihango ya mbere, ko kuva namubyara ntago ndabona imihango ya mbere ngo ntekereze ko mukuriye, ko ngomba kwiproteja, nshobora no kugira ubundi buryo nkoresha. Ati rwose umbabarire, nanjye ntabwo ari njye, use ninjye utashakaga akazi. Ati kandi urabizi nyine ukuntu ndazingwa nabi. Barababaye, barababara cyane, ako nyine baravuga bati nta nubwo tugomba kumukuramo. Ati byaba ari icyaha gikomeye, ibaze nyine ko umwana agize ukwezi. Ikindi kandi turi marie, nta muntu uzanseka, ndabizi neza ko hari n'abashuti banjye byagiye bibaho, tugomba kubyakira. David ati rega kwakira umwana icyo si cyo kibazo, ariko uribaza none umwana wa kabiri uje mu buzima tubayemo, inzu kuyikodesha, umwana wa mbere, ibiki byarabakomereye kwakira ko bagiye kwakira umwana wa kabiri? Mu rugo rwa Olivia na David rwari rwiza cyane, rurangwa n'amahoro, nubwo ibyo byose babinyuragamo ariko babicagamo, ubona bakundanye, ubona bishimye. Ariko hatangiye kuzamo nyine ikibazo, ariko kandi ukibaza ese ikibazo donc ninde wabiteye? Bombi bari bakwiye gufatanya bagashaka umwanzuro w'icyo kibazo kandi bagakomeza gukundana, ariko ntabwo ariko byagenze kuko David yarababaye cyane, kandi na Olivia nawe adasigaye kuko buri wese yari afite ikibazo cye, ariko ntibashaka kubihuriza hamwe ngo bumve ko bose bababaye, buri wese akumva ababaye ku giti cye. Olivia aragiye atwite.
kiyonda umubabaro ari nako yita ku wundi mupepe w'amezi atandatu. Mana yanjye, noneho aragenda nawe agira umunabi, umugabo yamubaza ikintu nawe akamusubiza nabi, kandi na David nawe ntagira umutima wo kumubwira neza. Urugo ruragenda rurabiha kubera uwo mwana wa kabiri uje. David ariko yarakomeje, aragerageza abaho ngaho, ariko agahinda gakomeye. Olivia we yagize agahinda gakomeye, birumvikana ko kubera ubuzima bari babayemo nta n'umukozi bagiraga. Olivia rero yatangiye kubaho agakoropiyonzu, akoza ibyombo, akita ku mubebe w'amezi atandatu, kuko batekerezaga ko kuzana umukozi n'ubundi nizasharje umukozi nawe arakonsoma, kumuhemba n'iki. Arakomeza arihangana, arabikora. David nawe rero kubera ko akora wenyine yataha, ugasanga nta kintu ashaka gufasha na kimwe. Olivia nyine akaba yababaye akajya kuryama naniwe. Bagize urugo rubi kugeza ubwo Olivia yari afite umushuti we witwaga Isabel. Arangije aragenda aramubwira ati, "Sha Isabel, nakubeshye, noneho urugo rurananiye." Isabel ati, "No, ntabwo wabimbwira Olivia. Ndakuzi wowe na David kuva tukiga twiga muri kaminuza, mwari muziranye, mwarakundanaga. Niyihe satani yabibateye ubu ngubu mu gihe cy'umwaka urenga mumaranye, hanyuma ugatangira kuvuga ngo urugo rurakunaniye n'iki?" Olivia ati, "Sha, ntago nzano ndi buhere ibibazo by'umuryango wacu, ariko nyine ntekereza ko uyu mwana ntwite ari we byose uri kubitera." Isabel yarumiwe, aravuga ati, "Uzi ko burya muri abapagani najyaga numva ko buri tini ryose ribamo umuntu w'umukristo. Kuba uri umukatolike njyewe ntabwo njya mbitindaho, nta nubwo nibaza ko ari ikibazo, kuko rwose pe uri umuntu mwiza kuva nakumenya, uri inshuti nziza, ariko ntabwo nari nzi ko muri abapagani bigezaho. Ubwo se mwarakariye umwana uri mu nda? Umwana se ni we wabateye ibibazo? Umwana se we hari uruhare yabigizemo? Ubwo uraje utwita uwo mwana, umutwitana umushiha, umutwitana umubabaro, bizarangira umwana nyine iyo mico yose ayivukanye? Olivia, ntabwo ukwiye kwifata gutyo, kifata nk'umuntu utarize w'injiji, ikindi kandi utarigeze amenya Imana. Umwana ni umugisha." Isabel yakomeje gukonvenka Olivia, amwumvisha ukuntu umwana ari umugisha, amubwira ukuntu Imana nyine ariyo iba yabihisemo ko ibyo biba, ko bidakwiye we kumuhangayikisha. Yakomeje kumubwira, aramubwira ati, "Rero njye sinzi." Olivia ati, "Njye mba mfite umubabaro, mba mfite umushiha nyine. Biranashoboka cyane rwose ko ari njye utera na David kuvuga nabi, atari ko ansanga nananiwe, ndatwite, mfite uruhinja, nawe nta kintu abashaka kumfasha." Ari bwo Isabel yahise amubwira ati, "Rero uzaze nkujyane, buriya nta kindi kintu agakiza katumarira uretse kumva amahoro yo mu mutima. Uzaze tujyane, nkujyane ahantu tujye kwisengera Imana. Ndabizi neza ko bizarangira wumva uwo mwana umwakiriye, ndetse ukumva ko ari umugisha uturutse mu ijuru." Ati, "Uzi abantu bifuza kubyara babuze urubyaro, ariko nimba ugize amahirwe ukabona umwana, nta wundi muntu umva uko wakunda umuntu wawe kose ntago wamuhereza umwana. Umwana ni impano yonyine ku isi itangwa n'Imana, kuko ushobora kubura amafaranga, inshuti yawe ikaza ikaguha amamiliyoni, ushobora kubura inzu ikakubakira inzu ikayigutuzamo, ariko umwana ni impano ituruka ku Mana." Isabel yakomeje nyine kubwiriza Olivia, amwumvisha nyine ukuntu ari ibintu akwiye kwishimira, kuko bahana gahunda. Umunsi umwe ari samedi, amutwara ahantu gusenga, kuko Olivia agezeyo yakira ibintu byose Isabel yamubwiye, yumva kuko ari impano y'Imana ikomeye, ibyo arabyakira ndetse aranabyishimira cyane. Noneho atangira kurira asaba Imana imbabazi, arangije anashimira Imana ko imuhaye undi mwana, kandi ko yakiriye ko ari umugisha imuhaye. Bakomeje kubwiriza nyine, kuko Isabel yasengeraga kore, barangije bamubwira ukuntu nyine agomba kwitwara n'iki. Arangije nibwo yahise afata icyemezo rero cyo kumva ko yakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Aravuga ati, "Najyaga mba mu idini ryacu mu bakatolike, ngendera mu kigare, atari ku uyu munsi wa none nibwo nakiriye Yesu." Ataha yishimye cyane, ataha anezerewe kuko ageze no mu rugo.
abibwira David. David ruhande rumwe byaramutangaje, yibaza imyaka yose bamaze baba mu bakatolika kandi baguwe neza, ahise afata icyemezo cyo kujya mu barokore. Ariko David abonye ukuntu Olivia yahinduye imico, ari kuvuga neza, kwihangana, kwakira umwana no kumubwira ko bakwiye kumwakira ko ari impano y'Imana, uruhande rumwe David byaramushimishije, aravuga ati wow, iyo nzira uko biri kose ndabona ko hari ibintu byinshi kuri wowe byahindutse, hari ukuntu nyine numva rwose biryoshye kubana nawe wahindutse. Dimanche yarageze rero, aribwo Olivia yasabye David ati se wanyemerera nkajya gusengera kuri Eglise ya ba Isabelle. David ati bintwaye iki se, nta kibazo ugende, ngiye n'ubundi nta gahunda mfite yo kujya muri mese, wagenda ukisengera nta kibazo. Olivia agezeyo noneho yongeye kugira ibihe byiza, ahita hava afashe icyemezo cy'uko agiye nyine guhinduka barokore, akabatizwa mu barokore mu mazi menshi. Aribwo yavuganye na Isabelle, Isabelle arishima, bahita bamwereka ukuntu azigira umubatizo ku gice nyine ariga. Igihe kiragera rwose ajya kubatizwa, ubona Olivia yarahindutse mu buryo bwose bukomeye. Ariko ahantu bikomereye, bamaze kuvuga ko agiye kubatizwa, nibwo yagiye abwira David ati David, ndashaka rwose kogosha imisatsi, ntabwo ngishaka ibintu bya makeup. David yarababaye aravuga ati umukobwa, umugore udafite makeup se ubu yaba ari umugore cyangwa yaba ari umugabo? Noneho ibaze ngo gukuraho imisatsi, ibindi byose nabyemera ariko gukuraho imisatsi? Olivia urabizi ko nkunda imisatsi cyane, rwose ntabwo ukwiye gukuraho imisatsi. Olivia yaragiye abiganiriza ba Isabelle n'abandi badamu basengeraga nyine kuri Eglise ya ba Isabelle, nibwo bamubwiye bati erega rwose ntago yapfa guhita bikwemerera, ibyo bintu twabibayemo tubibamo biba bigoye, ariko kandi nawe ugomba kumenya uwo wakurikiye. Niba uzakurikira umugabo cyangwa uzakurikira Yesu waguhisemo akakurokora. Olivia rero yaratekereje kuko nawe aravuga ati ok, rero nubwo bwose umugabo atabikunda ariko kandi ndabizi neza akazanyumva, kuko nanjye nyine nakiriye Yesu kandi ndashaka kugenza rwose uko Imana ibishaka. Aribwo yagiye asubira kubwira David aramubwira ati se koko wanyemereye nkogosha imisatsi? David ati ariko se ntabwo wabasha gusenga ufite imisatsi, imisatsi ihuriye no gusenga, ihuriyeho hehe n'Imana? Olivia yakomeje kubwira David ati rwose mbabarira ngiye niko mbishaka. Ntibabyumvikanaho, ariko ku mugoroba Olivia yaragiye nyine yogosha imisatsi, agaruka abwira David ati nizere ko rwose bitari bukubangamire, urabibona nawe ko nsa neza. David yarababaye kuvuga, aravuga ati gute se wumva ko bitari bumbangamire, kandi kuva ku itangiriro naragusabye ko utagomba kogosha imisatsi, ngewe rwose nababaye. Olivia yakomeje kwinginga David. David nyine kubera ko yakundaga Olivia cyane, nta kindi yari bukore, bakomeje kubana babaho ngaho. Olivia akajya iminsi myinshi akaba yagiye gusenga, yakomeje gusengana na ba Isabelle. Noneho ari nabwo babonye koko ko ari umuntu mwiza, batangira no kumuha inshingano kuri Eglise, bamuhamagarira muri korari, aba muri korari. Nyuma y'igihe gito rwose bamushyize no mu badiyakoni. Umunsi umwe akaba ari mu masengesho y'abadiyakoni, yindi nshuro akaba ari mu masengesho ya korari, ubundi akaba ari mu yo yipangiye. Yatangiye noneho kugura bya hato na hato, kandi nta mukozi yagiraga, yabaga atwite, yarangiza agafata na wa mwana akamutwara. Aribyo David yatangiye kumubaza, ariko se akazi karakunaniye, ntabwo ubasha gukora nkora njyenyine kubera nyine ukuntu mba nzi neza inda itakumerera neza. Noneho se kandi kubera iki wirirwa wagiye mu masengesho amajoro, mu masengesho wantwariye n'abana? Rwose Olivia, ibintu byo kuvuga ngo warakijijwe ngo wagiye mu barokore, njyewe ntacyo byari bintwaye, ariko imyitwarire yawe rwose njye ntabwo tuzashobokana. Olivia akomeza nyine kumva ko ari nk'ibigeragezo byamuziye, akajya abibwira ba Isabelle. Ba Isabelle bakamubwira bati ngo rwose ni ugukomeza gusenga cyane, kuko buriya nyine kuko atarakira Yesu Kristo hari umudayimoni nyine uba uri kumuteza kugira ngo akunanize. Ati rwose kuza gusenga, ati nyine se uri kumva iyo wasenze hari ibintu byinshi bikoreka iwawe? Bakomeza kumukomvenka bamubwira ukuntu akwiye kujya nyine ahora mu masengesho. Yaje nawe kuba n'umuvugabutumwa, none atangira kujya abwiriza abantu
aje no kubyara wa mwana nanone abyara umwana w'umuhungu ariko abyara rwose ubona David yarabihiwe yibaza ukuntu umugore we atakiboneka amajoro yose abananiwe ntibabonana inshuro nyinshi aba yagiye gusenga yatwaye n'abana kugendana abana rero urabizi ukuntu binaniza nyine iteka yahoraga ananiwe akaza n'imirimo yo mu rugo noneho ntiyari akikora neza kuko yari afite inshingano nyinshi ku rusengero wa mwana mutoya rero wa Olivia ndetse na David amaze kuzuza amezi umunani nibwo David yahamagaye Olivia ari mu kazi umva yabaye excited ati shiri umeze neza Olivia ati yego meze neza ati none se ko ngushaka ndagushaka rwose uyu mugoroba ndashaka kuza kugusohokana tumaze igihe kinini cyane nta hantu tujya ariko ndashaka kugusohokana hari ikintu nifuza kukubwira Olivia ahita avuga ati yo mana yanjye ati si ubwo ngiye rwose ko ibintu byo kujya mu kabari ntakibikunda ese ntabwo byari gukunda basi tukaganira mu rugo ati ahubwo ikibazo ni uko kuri uyu mugoroba hari ahantu ugomba kujya kubwiriza abantumiye kandi rwose ni amasengesho yo kurarayo wihangane ushobora gutegura nyine basi tukazajyana undi munsi David n'agahinda kenshi yahise amukupa nta kindi kintu arengejeho Olivia rero nawe yari arimo ategura ibintu byo mu rugo agira ngo nyine ibintu byose aze kubisiga ku murongo abone ukuntu aza kujya kurara muri ayo masengesho ya nijoro kuko yagombaga no kuyabwirizamo birumvikana ko atagombaga kuyasiba yaragiye ajya muri ayo masengesho noneho David aho yari ari atekereza ukuntu buri gihe ataha iyo damu we ari butaha atinze cyane nka saa cyenda ari bwarangije kubwiriza cyangwa akanakesha bugacya wenda ari nko mu masengesho ya korari aratekereza aravuga ati si ubundi ndajya muri uru rugo njyenyine kugira ntigende nyine ndyame oya n'ubundi ngomba kugenda nkinywera agacupa nk'uko nabitekereje yaragiye ageze nyine mu kabari yahamagaje icyo kunywa aratangira aranywa aravuga ati n'ubundi se ubundi abizi uriya mugore yatetse ariko si ibiryo byanjye nyine atumiza n'icyo kurya aririra ari wenyine umukobwa wakoraga aho ngaho mu kabari akomeza kumureba kuko ari we wari uri kumwakira akomeza kubona uriya mugabo bityo ubona afite ibibazo arabibona nyine ko afite ibibazo ariko arongera nyine ntiyabyitaho aravuga ati hambo nibye nyine hashize umwanya nibwo yongeye kumutumira irawundi akavuga se kubera iki ari kunywa inzoga cyane kuki ari kunywa inzoga nk'umuntu wiyahura aragenda nazo arazizana David yaranyweye aranywa inzoga atigeze anywa mu buzima bwe ku buryo umukobwa wari uri kumwakira byageze aho ngo nyine abonye ko yanyweye amayoga menshi cyane arambwira ati shef rwose ndahamya neza ko biri burangire uraye hano kuko inzoga nyinshi wanyweye ntabwo ziri bugukundire gutaha ngo umenye iwawe ari nabwo David yahise amubwira ati umva rutava mu kanwa ati nitwa David hanyuma ndashaka nyine kunywa inzoga nyinshi cyane ndashaka kunywa inzoga nyinshi kuko umugore yatwaye abana banjye nawe yigendeye aribwo umukobwa yahise amubwira ati none se kuba bagiye se bahukanye se David atangira kumusobanurira ukuntu nyine ngo yagiye mu buyobe ngo abandi bagore bamujyanye nyine mu bintu by'abarokore undi nawe ati njyewe rero nitwa Regine hanyuma ndashaka kugufasha utarananirwa gutaha cyane nkakora uko nshoboye basi ugataha kugira ngo uze kwibuka mu rugo David ati oya gutaha ntabwo ari ngombwa abana banjye ntibari mu rugo ndetse n'umugore wanjye ntabwo ahari kandi nta n'icyizere cy'uko bari buze mfite ati ikintu kimbabaje ni ukuntu nari namusabye ngo tuzane nari mfite inkuru nziza ngiye kumubwira hatari ko rwose byose bigize zero Regine ati nose nimba byashoboka iyo nkuru wayinsangiza
David kuko rero yari yasinze cyane nibwo yatangiye kubwira Regine amubwira story yabo yose ukuntu bakundanye ari umugore mwiza bagakundana amukundiye mu kiliziya ari umukatolike mwiza ariko ibintu byose yakundaga yaje kubivaho yakundaga cyane makeup ariko Olivia ntakikora yakundaga imisatsi byarangiye Olivia yikuyeho ati none no kugira ngo ampereze umunsi umwe tubonane nabimusabye ngo tuvugane nabyo yabyanze Regine yarumvise yumva ibibazo byose David afite sha yumva koko birababaje arambwira ati none se basi ngufashe iki David ati nta kintu na kimwe ugomba kumfasha nanjye ndarara hano mu gitondo ndabyuka njya mu kazi Regine rero yari amasaha yo gutaha yarageze ariko yaravuze ati ntabwo ndi busiga uyu muntu wambwiye ibi bintu byose ngo musige hano mu kabari ataza guhura wenda n'abandi bakobwa bagenda amajoro b'abakobwa b'abana babi ugasanga rwose birangiye bamuhemukiye ugasanga ntabwo nyine bimubereye byiza Regine yagumanye na David, David agakomeza atumiza inzoga, aribwo Regine yabirebye aravuga ati oya, ngo tugende nkwereka ahantu ryama, yese amujyana mu maloji nyine yaho ngaho mu nzu ako kabari kari gafite, Regine urumva yari ahazi hose arangije aramutwara, aramuryamisha, arasinzira, Regine aguma aho hafi ye mu gitondo nibwo yabyutse aramuvugisha, arambwira ati rero ntabwo nanjye natashye nagumye hano iruhande rwawe kuko numvaga ibibazo ufite ndabyumva neza ko udatuza mu kabari ngo unywe ndetse usinde cyangwa unararemo rero nifuje kumana nawe kugeza ubwo uri bwumva umeze neza ariko David we yabyutse umutwe umumereye nabi atangira kubaza Regine turinde uruwahe ariko Regine yamusobanuriye ibyo byose David ashimira Regine cyane arambwira ati mu by'ukuri wandutiye rwose umugore wanjye Olivia Regine ati oya ntabwo naruta umugore wawe ni umugore mwiza cyane mubyaranye abana beza b'abahungu babiri nk'uko wabimbwiye rero ntabwo ugomba kumuca inyuma na gato nta nubwo ugomba kumutekereza ko yaguhemukiye ahubwo ugomba kugerageza nawe ukumva ukamwumva nawe ukumva nyine imyumvire mishyashya yakiriye nawe ukagerageza ukayumva ati cyane ko nyine nimba ari ibintu by'Imana arimo nta bindi byo kuguca inyuma n'iki nizera ko ibyo rwose mudakwiye kubipfa David yarababaye cyane aravuga ati nanjye narengereye nanyweye amayoga menshi gusa n'ubwa mbere nkweye inzoga zingana gutya hakoreka ngo ushimire Regine kuko wambaye hafi ukuntu nari meze byashobokaga ko wari kunkoresha icyo ushatse cyose atariko ikintu gitangaje ni ukuntu nyine nta kintu na kimwe amafaranga yose nari mfite ndabona nyafite mbese meze neza wanditse ndaryama ndasinzira Regine ambwira ati yego wagombaga kuryama ukaruhuka kandi no mu kuzana ahangaha nirindaga nyine ko waza guhura n'abandi bakobwa bagenda amajoro njya mbabona hano baza muri aka kazi kacu ati njye nubwo nkorera ahangaha atari ko rwose nanjye mbona imyitwarire y'abandi bakobwa baza bari kumwe n'abagabo bakaza kubambura bakagira gute nkabona koko ibyo ngibyo atari ibintu bikwiriye umukobwa muzima David yarishimye aribwo yahise asaba Regine kugira ngo amushakire amazi menshi anywe kuko yumvaga arwaye umutwe nibiba ngombwa amuzanire n'ikinini cy'umutwe anywe ibyo yarabikoze ari nabwo yahise ajya mu kazi Olivia rero nawe yatashye icyo gihe bwije cyane atahana n'abana ageze mu rugo abura David aribwo yibutse message yari yamuhaye n'ukuntu yari yamubwiye ko ashaka ko baza kujyana mu kabari ubu nyine yahise atekereza ati ubu nyine yaraye mu kabari ubu nyine aratangiye ubu ntangiye urugamba noneho rwo kurwana n'umugabo yasinze hari no mu bakobwa by'ukuri ni uko nguko Olivia yahise atekereza ariko kandi ntabwo ariko byagendekeye David rero yaragiye akora akazi aribwo Olivia mu gitondo yamuhamagaye arambwira ati se uyu munsi byashoboka tukabonana ariko tukabonanira hano mu rugo David rero rwose yari yabihiwe arambwira ati reka ntabwo uyu munsi ndi ntabwo nabona uwo mwanya uyu munsi ndashaka gutaha ndyama kuko ndananiwe cyane ndarushye ndwaye umutwe nubwo nagiye mu kazi ariko kandi ndashaka kuzana ijyama ahubwo ikintu kiza wankorera ni uko naza gusanga wanteguriye amazi nkoga nkahita
muryango. Olivia nyine yatangiye nawe guhangayika, yibaza ukuntu nyine yibaza n'ikintu David yashakaga kumubwira. David neza neza yanga kukimubwira, aramubwira ati wanze ko mbikubwira? Nabikubwiye rwose numva mfite amatsiko yo kubikubwira, ariko kandi numvise ko inkuru yose naba nzanye mu buzima bwawe ntabwo ari ingenzi kuruta uko wajya muri bariya basazi bene wanyu ngo nabarokore. Ubwo rero rwose ndeka njyenyine. Ariko ubwo David gutandukana na Regine akaba yaramuhaye nimero ya telefone ye, aramubwira ati ntabwo nifuza ko rwose twatandukana gutya gusa kuko wangiriye neza rwose nzahora ngushimira. Bombi rero bakomeje kujya bavugana, ari nabwo David yabaga afite ikibazo akavugana na Regine akajya kumureba handi ku kabari, kuko Regine nyine ari umuseriveri, noneho akajya kumureba bakavugana. Igihe kiragera aribwo yamuhamagaye aramubwira ati noneho ndagushaka, noneho byihutirwa by'ingenzi. Regine aramubwira ati noneho reka nsaba agahushya ku kazi, ntidusangirire mu kabari kacu kugira ngo nyine ubone wisanzuye, donc tuvugane umwanya munini batari kumuhamagara mu kazi. David yarishimye cyane, yishimira ukuntu amubwiye gutyo agahita ashaka no gusaba uruhushya ku kazi, aribwo bahinduye akabari nyine bajya gusangirira mu kandi kabari. Bagezeyo nibwo David yatangiye nyine kubwira Regine ati igihe tumaranye tuvugana wambereye inshuti nziza, ngufata nk'agashiki kanjye, kandi rwose nshimishwa n'ukuntu ibintu byose ndi gutekereza mbikubwira, kandi nubwo uri umwana ukangira inama nziza. Regine nawe yashimiye David aramubwira ati rwose uri umupapa mwiza, ntago mba nifuza ko hari ikintu kibi cyakubaho, ntago nanjye mbizi ukuntu byagenze, ariko mba numva nyine iteka naba ndi hafi yawe kugira ngo hatagira ikintu kibi kikubaho. Bakomeje kwiganirira, aribwo David yahise abwira Regine ati rero ikintu nifuzaga kubwira umudamu wanjye, nubwo atigeze ampereza agaciro, nari ngiye kumubwira ko ku kazi banyongereye umushahara ndetse bampinduriye inshingano. Amubwira ukuntu yahembwaga 200,000 bakishyura inzu y'ijana, hanyuma ijana kuri bamo bikaba hatari. Aramubwira ati noneho rero ubu nsigaye mpembwa 800,000. Ati bampinduriye inshingano, bampaye akazi keza, atari ko nyine ibaze ko umugore wanjye atifuje ko mu mwanya ngo mubwire ibyo byose. Ati ubu rero noneho nahembwa 800,000. Ati nanjye ndi kwibaza ikintu aya mafaranga nzajya nyamaza. Regine aramubwira ati rero ayo mafaranga ntabwo rwose ukwiye kuyapfusha ubusa, ukwiye byibura gushaka ukuntu ugura ikibanza, ukubaka inzu. Regine nyine byose arabimubarira, ariko aramubwira ati nyine umushahara n'ubundi uzishyura inzu muba muzaryamo, biragoye ko nyine uwo mushahara uzishyura inzu. Regine abwira David ati ariko mfite igitekerezo, wagenda ugafata kredi, wamara gufata kredi reka tuyite avance sur salaire, hanyuma bakaguha amafaranga menshi ugatangira ukubaka. Ntibwira ntashidikanya ko igihe runaka nko mu myaka 2 iri imbere uzaba ufite inzu nziza wamaze no kuyubaka, hanyuma ugahita uva mu bukode kugira ngo abana bawe bazasigare n'ahantu heza n'igihe waba utagihari. David yashimiye cyane inama Regine amuhaye, aravuga ati koko ibingibi nibyo bikwiye gukorwa. Hanyuma aragira anamubwira ati kandi ikindi kintu rwose ukwiye gushakira umudamu wawe umukozi. David ati yeye umushakira umukozi kugira ngo abone umwanya wo kujya yirirwa yirukanka muri abo barokore biwe. Regine ati ariko uko yabirukamo kose ntabwo akwiye kwirukanka gutyo akwirukankanira abana, byibura abana bajye basigara mu rugo basigarane n'umukozi, nawe nutaha ubone aho utahira. Yaramushimiye aragenda koko abwira umugore we ati noneho ndashaka gushakira umukozi. Umugore yarabyishimiye cyane, yarishimye cyane. Olivia ashimira n'umugabo, yumva ko ibintu agenda asengera hari bigenda bikemuka, kuko n'icyo umukozi yari yaragisengeye. Hashize ibyumweru 2 ibyo bibaye, Olivia yaje kubwira David ati uzi ibintu Imana yambwiye. Imana yarambwiye ngo iduhaye inzu yacu ngo kandi ngo byihuse rwose ngo idutuje mu nzu yacu. David yaramurebye araseka arambwiye ati inzu yanyu se izizana. Bukeye bwaho yarambwiye ati rero rwose ubanza Imana yanyu ivuga ati kuko ndi kwibaza ko tugiye nyine kuzubaka inzu yacu, ati hanyuma uzaze
nsinyire mfate kredi turebe ko twatangira kubaka. Ari nabwo rwose Olivia atabitekerejeho kabiri yaragiye koko arasinya kredi David yagombaga gufata. David rero yatangiye kubaka inzu, yubaka inzu nziza muri ya kredi. Gusa Olivia ibyo kureba ngese yafashe kredi yanga, ibyo ntago yarabyitayeho. Yumvaga nyine nk'uko Imana yavuze ngo igiye kumwubakira inzu, we nibyo ngibyo yashyize imbere. Ntiyanareba koko ko umugabo bamwongeje umushahara. Ariko igihe uko cyagendaga gishira, ikibazo cyose David agize akajya kuvugana na Regine, bakavugana kuri telefone, yaje kumenya, Olivia yaje kumenya ko ngo hari umukobwa ukundana n'umugabo we, ngo baba bafitanye gakungu, ngo bahorana. Olivia akimara kubyumva yararakaye cyane. Umugabo watashye David niko gufata telefone, atangira gucekinga arebe abantu bavugana kenshi ni bande abantu bandikirana. Nibwo yahuye na nimero ya Regine, abona ko uwo mu Regine we bavugana igihe kinini n'umugabo we, bavugana inshuro nyinshi mesaje. Ngo yarakaye, umugabo watashye aramubwira ati ariko se ibi ni ibiki utangiye? Nyine ndabyumva ko kuba narakijijwe se nibyo byatuma usiga unsha inyuma. David ati ibyo uri kuvuga ni ibiki? Njyewe nguca inyuma se gute? Na guca inyuma he? Aramubwira ati ndashaka ko unsobanurira Regine ni muntu ki. David ati Regine nyine ni umukobwa w'inshuti yanjye. Olivia yari yafushye cyane ngo hehe, ngo ni inshuti yawe? Gute se umuntu w'umukobwa w'inshuti yawe? Uretse hari igihe Imana izabama, hari igihe mwembi nzabafatana. Kandi rwose kuba narakijijwe ntabwo bivuze ngo ujye kunsha inyuma. Nanjye ndi umuntu, icyo byambabaza cyane, ntabwo ugomba kubinkora David. David aramubwira ati ariko ibyo uri kuvuga ntabyo nzi, nakubwiye ngo Regine ni umukobwa w'inshuti yanjye, biraho bisanzwe. Ibindi rero uri kumbwira ntabwo ndimo ndabyumva. Olivia yahise agenda nyine kuryama yarakaye. Ariko yagiye nyine atangira kubwira abadamu b'inshuti ze, ababwira ukuntu umugabo we ngo asigaye amuca inyuma. Baramubwira bati oya, uzaperereze umenye uwo mukobwa ni muntu ki, byose ubimenye. Niyo nama bamugiriye. Nibwo rero kujya gupiririza amenya ko Regine akora ari umuseriveri mu kabari, noneho arushaho kubabara. Aravuga ngo asigaye aritaya ngo y'abaseriveri bakora mu kabari, biramubabaza cyane. Aribwo yashyizeho nyine abantu bamucungira. Umunsi umwe baje kumubwira ko umugabo we nyine yagiye muri ka kabari Regine akoreramo. Regine rero yarasigaye aganira bikomeye na David, ariko baganira nyine ubona ari nk'umwana n'umubyeyi. Gusa Regine kubera ubuzima yari yarabayemo akaba afite inama nyinshi zo guha David, ariko iteka yahoraga amubwira ko atagomba gukururwa n'abandi bakobwa bari aho basanzwe, bakamutandukanye n'umugore we babyaranye kabiri abana beza, ko akwiye rwose kumva umugore we. Umunsi umwe rero bamaze kubwira Olivia ko Regine ari kumwe n'umugabo we, nibwo yahise agenda ajya mu kabari abahagarira iruhande. Karijine gahita agahaguruka, uraho neza mama Kayi? Ngo ndaho nyine. Ubundi sunzi hehe gutunzi? Njyewe nta nubwo nari nkuzi, uri uwa hehe? David ati ariko se bite ko noneho mbona uje utakirwiyambitse? Ese ubundi ubwiwe n'iki ko ndaha usigaye unshyiraho ingenza? Olivia ati ingenza? Ingenza se zari ingenzi? Imana yonyine yo mu ijuru niyo ishobora kumbwira amafuta urimo n'ibyo urimo, iyi ndaya yawe. David ati geza aho ngaho, bora wishaka kwita uyu mwana w'abandi ngo ni indaya? Kuko ntabwo dusanganye turyamanye. Mbabarira rero ntushake kumwubahuka ngo nanjye utume ubona isura yanjye ya nyayo. Ndakwinginze rwose mama Kayi, madamu wanjye mwiza. Olivia ati ngo iki? Umva, iyi ndaya yawe aba yegereye Regine atangiye kumupfura imisatsi. Regine atakuse koko urampora iki? Njyewe ko nta kintu kidasanzwe kiba kiri hagati yanjye n'umugabo wawe. Olivia ati oya, ndashaka kuguhereza isomo. Muzajye mubona umuntu atuje acecetse, kuba narabaye umurokore, kuba narakijijwe nkakira agakiza, njyewe nakarambika tukabonana. Kubera iki wumva ko nyine iteka wazajya uba uri kumwe n'umugabo wanjye? Se wabuze abandi bagabo? Ntabwo iki gihugu cyose cyuzuye abagabo? Kubera iki nyine ari umugabo wanjye?
David ararakara areba ukuntu Olivia yifashe nabi aho ngaho mu kabari, kandi ibintu byose Olivia yakoraga David yabimwubahiraga ko yabonaga nyine byibura at least yarakijijwe, ariko areba ibintu isura yerekanye aho ngaho David yararakaye ahita abwira Regine ati Regine umbabarire ntabwo nshaka gukubitira umugore hano. Yahise yitahira, ageze mu rugo ajya mu buriri araryama, ariko afite umubabaro mwinshi cyane. Ari gutekereza ibintu byose bya Olivia, agatekereza n'ukuntu nta kintu na gito kiri hagati ye na Regine, n'ukuntu Regine byose abibabariyemo. Arababara cyane. Nibwo Olivia yatashye, ataha n'ubundi yitotomba avuga ati ariko se gute, ubundi wamburanye iki David ati ahubwo nakubonanye iki, iminsi yose uba wagiye ngo muri ayo masengesho yanyu sinkubona, amambere naragusabye ngo unyemerere tuboneze urubyaro turebe ko twakomeza ubuzima nta bana turi kubyara, ariko kuko wari umaze kujya muri abo basazi banyu ntiwabyanze. Ati ubu ngubu byarangiye, nta kindi kintu mfite gukora ubu, kandi iyo ubonye utarimo kubyara ngo ukurikize bari abana babiri twabyaye, utekereza ko ahari ngo ari Imana igishyizemo iyo intervale. Ariko kuba narakwihanganiye njyewe ubwanjye nkajya kwifungisha kugira ngo tutongera kubyara abana, kuko nabigukozaga ukaguruka ngo ntago ugomba kujya ngo kuboneza ngo n'ibiki ibintu nk'ibyo. Urukundo rwonyine nagukunze ni rwo rwatumye mfata icyemezo njyewe njya kwifungisha, ariko ibyo byose ntago ushobora kubyumva. Noneho Olivia arumirwa aramubaza ati nanjye ngatangare, abana bacu bamaze gukura, nta wundi mwana mbyara, burya warifungishije urangije ntiwanabimbwira. David ati hanyuma si igihe cyose nabikubwiye, wabikozeho iki? Arambwira ati ahubwo ukuntu Regine ari umwana mwiza n'ukuntu abigendeyemo, ngiye rwose ndashaka noneho kukubwiza ukuri neruye. Waba uzi impamvu ntafashe icyemezo ngo nsabe Regine ari we twibanira? Ni uko kwifungisha nyine, uko kuntu nifungishije nibajije ukuntu ngiye gutwara umwana w'abandi, nkambwira ngo tugiye kubana mbizi neza ko nifungishije tutazigera tubyarana. Ndanabitekereza numva mbimubwiye, umwana w'umukobwa ntabwo ari igitekerezo yahitamo kugira ngo tujye kubana atazigera abyara. Ati icyo cyonyine nicyo gituma nafata icyemezo ngo njye byibura gukundana na Regine, ariko ibyo nabyo byose mbyifitiye muri njyewe, ntabwo ibyo byose wari ubizi, ahubwo ni ukuza utukana, ni ukuza ubundi wakijijwe iki? Olivia noneho byose abitekereje ibintu biraho, yumva nta na kimwe yari abiziho, yumva nawe koko arigaye ukuntu yaje kubwira nabi Regine, nta kintu na kimwe yari azi, koko yatangiye gutekereza ko ashobora kuba umugabo we yaramubaye kure cyane, ariko yabitekereje igihe cyararenze nta kindi kintu yabikoraho. Bararyamye nyine mu gitondo Olivia abyuka asaba David imbabazi, arambwira ati kunsaba imbabazi kwawe nta kintu na kimwe byakemura, kuko umunsi wa mbere nkubwira ngo ngwino ngo duhure niwo munsi nahuyeho na Regine yarandinze mu buryo bukomeye, andinda ko nahura n'abandi bakobwa b'ibigoryi. Regine ni umwana mwiza ntabwo ushobora kubyumva, niba hari umuntu washimira muri iyi si ni Regine. Waba uzi ikintu nari ngiye kukubwira? Nari ngiye kukubwira ko ku kazi banyongeje, ubu ngubu amafaranga nsigaye mpembwa nta nayo uzi, kubera iki? Ntago nakubona ngo ibyo bintu tubiganire. Ni ukwirirwa buri minsi yose wagiye ngo wagiye gusenga. David akomeza gutonganya Olivia, Olivia nawe koko arababara, agahinda karamwicararira, aravuga ati none se bigende bite? David ati nta kindi kintu wakora, kubera ko iyi myaka yose ishize ni ukumbabaza gusa, nta munsi n'umwe nagusanga mu rugo, nta munsi n'umwe nabona ko koko nashatse umugore, igihe cyose uba wagiye. Ubu se njye navuga ko nashatse umugore gute? Bararakaranyije, David ahita anivumbura arabyuka, n'ubundi aragenda nta gikemutse kiraho, ajya kureba Regine ahubwo kugira ngo amusabe imbabazi. Amugezeho nibwo yatangiye kumubwira ibintu byose, amubwira ukuntu yatonganye n'umugore we, amubwira ukuntu amukunda cyane. Navuga ati kuba yagututse byambabaje cyane, kubera ko ntigeze nkubwira ko ngukunda Regine.
Jine ndagukunda cyane kuva ku itangiriro ubwo wandokoraga amafaranga yose nkayasanga nkiyafite ukagenda ukankodeshereza icyumba tukararanamo nta kintu na kimwe wigeze unzanaho inama zose wangiriye kugeza ubu iriya nza higeze ni ibitekerezo byawe ariko ndagukunda cyane waba uzi impamvu nari ntarabikubwira ko ngukunda ati nuko nifungishije hejuru y'uriya mugore nanga ko akomeza kubyara abana tudashoboye kurera ubu ngubu ntago nakubyarira Jine yararize nawe arambwira ati rero by'ukuri nanjye ikintu cyatumye ujya nko kumbwira ko nkunda nkabikwepa narabibonaga nyine ko nkunda ariko ikintu cyatumye mbikwepa ni uko nanjye nzi neza ko ntazongera kubyara mfite umwana ntabwo nyine nifuje ko tuganira ku buzima bwanjye iteka wazaga umbwira ibibazo byose ufite nkavuga nti birakwiriye ko nkumva nkagutega amatwi nkakugira inama ati ntabwo ndi mukuru cyane ariko muri experience mfite namenye neza ko ubuzima bwo muri iyi si burahinduka kandi rwose dukwiye kubana n'abana amahoro ati njye niyo mpamvu ibintu by'umugore wawe Olivia cyangwa se mama Kai ntabwo byandakaje kuko rwose ni ibintu menyereye gutukwa ntabwo rero byantunguye ariko kandi natekereje ko ubuzima bwanjye ntabwo bwarangiriye hariya nafashe icyemezo nza gukora mu kabari kugira ngo ndebe ko umwana wanjye yagira ubuzima bwiza cyane ko nta kandi kazi nari bubone kuko nta mashuri menshi nize ngo ndabona akazi keza ariko kandi nari nkwiye gushaka imibereho y'umwana wanjye ntabwo rero nari nkwiye kuza ngo nk'uko abandi bakora mu kabari ngo bakiyandarika njya mbabona ariko njye nari nzi ikinzanye ntabwo rero nashaka ko ngenda nkigira ikirara nkigira umukobwa udashobotse atari ko nanjye impamvu nakweperaga kure ko nge nawe dushobora kujya mu rukundo icya mbere ni uko ufite umugore n'abana ugomba kwitaho ikindi cya kabiri nanjye mfite umwana nubwo ntari narabikubwiye kandi nyine nanjye kuva nabyara uwo mwana nagize ibibazo mu kubyara ya nyuma yanze kuza ku buryo ibintu bankoreye kwa muganga bahise bambwira ko uwo ari we mwana wa mbere n'uwa nyuma mbyaye ati niyo mpamvu nkunda umwana wanjye n'ubuzima bwanjye bwose nyine birumvikana ko nta wundi mwana nzabona birakwiye rero ko mwitaho cyane nshyizeho umutima ntabwo nari kukubwira nyine ngo tugiye gukundana numva nyine nta rundi rukundo nshaka numva nta relationship nshaka n'uwundi muntu uwo ari we wese cyane ko nyine ko mba mbisi ko n'ubundi ntamubyarira noneho David kubyumva yumva arasubijwe aravuga ati ahubwo se ko numva nyine njyewe nawe turi bamwe urumva ufite umwana kandi nanjye mfite abana ikindi ntabwo nanjye nzongera kubyara kuko nifungishije hanyuma nawe ntabuzongera kubyara ese uri kumva njye nawe tutagira urugo rwiza uriya mugore wanjye namurekera iriya nzu nkamuhereza n'abana bakayibamo abana nabakumbura nkajya njya kubasura ariko kanyemerera basi reji tukibanira hanyuma nyine tukazarerana umwana wawe Jine yararize yumva nyine ntago ashaka guhemukira mama Kai ariko kandi aratekereza aravuga ati none se iki cyose gishize uyu mugabo n'ubundi yabayeho nabi kandi afite umugore eske kubera iki ntahitamo ngo ngende twibanire mu gihe Jine yibazaga ibyo byose nibwo yabwiye David ati David ibintu byacu rero birakomeye birasaba rwose ko ngenda nkabitekerezaho nitonze hanyuma nzaguha igisubizo David ati rwose nta kibazo nanjye ntabwo nkwihutishije ngo ugende ngo uhite kakanya umpereze igisubizo ariko ubitekerezeho kuko ndagukunda cyane ikindi kandi icyo natinyaga ndumva nta gihari naho iby'umugore n'umwana azagende nyine akomeze yibere muri abo barokore biwe hanyuma arera abana iriya nzu n'ubundi yandikishije kubana ndizera ko wowe utayirambirijeho cyane Regine ati oya ntabwo rwose nshaka ibintu by'umudamu wawe cyangwa by'abana bawe atahubwo rwose bibaye byiza numva njye ubwanjye nakomeza nyine n'ubundi nkarera umwana wanjye ariko nyine kubunkunda nanjye igihe cyose tumaranye ntakubeshye naragukunze cyane gusa nkatangirizwa n'uko mbizi neza ko ufite umuryango ariko
ndaje nzabitekerezaho neza numve uko bizagenda hanyuma nzaguhereza igisubizo. Bombi baratandukanye ariko David yagiye nyine atekereza bose agiye gusiga umugore we n'abana be akajya kwibanira na Regine. Regine nawe aho yari ari akomeza atekereza avuga ati n'ubundi se nta kintu ndindiriye, nta mugabo arankunda cyane kandi mu by'ukuri byumviro byanjye nanjye numva mukunda cyane, kuba afite umugore nashaka azadutunge turi babiri, ariko njye ndumva rwose nta mpamvu n'imwe ndikumva yatuma muhakanira. Nibwo hashize igihe rero hashize igihe gitoya Regine yongeye guhura na David amubwira ukuntu nyine amwemereye ko babana, ariko kandi ko afite ubwoba bw'umugore we. Aribwo David yamubwiye ati ubwoba bw'umugore rero nanjye ndabufite nyine, birumvikana ko urumva ni umugore w'isezerano ariko kandi ntibigutere ubwoba azajya kubimenya natwe tumaze igihe tubana, ikindi kandi nzakomeza nawe kumwitaho. Ariko ni numva afite intambara adashaka kumva ko mwembi nabatunga, njyewe rwose nzizira tubane kuko ntabwo nashobora kubana n'umugore n'ubundi ntafite. Igihe kinini aba yagiye mu rusengero, bakomeje nyine kuvugana Regine ndetse na David bapanga nyine ukuntu bazibanira, ari nabwo byabaye ngombwa nyine ko David akodesha iyindi nzu. Ariko mu gihe gitoya n'ubundi yari atuje abana be n'umugore we muri ya nzu yari arimo yubaka, nubwo inzu itari yuzuye ariko ayibatuzamo, hanyuma akajya agenda akijya kwibonanira na Regine. Noneho byarangiye umugore we abimenye, amenya neza ko noneho Regine asigaye ari umugore w'umugabo we, noneho bizwi nta n'ikintu yabikoraho. Yarababaye cyane asanga rero ibyo yakoze byose nta na kimwe yahindura, arababara cyane. Arangije afata icyemezo cyo kujya gusaba Regine imbabazi, aramubwira ati umbabarire nagutekereje nabi atari ko ndatekereza ko ibi byose ari njye wabyikoze. Regine amutekerereza ukuntu yabonanye n'umugabo we n'ukuntu byose byagenze, ari nabwo Regine yakomeje kubana na Olivia babana mu mahoro. Olivia rero asaba umugabo we ko rwose nawe yajya agira atya akajya kumureba. Olivia yabayeho mu buzima ababaye ahangayitse, agatekereza ati ubuse koko ni iki kintu cyatuma umugabo wanjye angarukira njyenyine, ariko arareba abona nta n'ikindi gihari cyatuma nyine David ava kwa Regine, cyane ko Regine ariwe babonaga umwanya munini bakavugana bakaganira. Rero David yakomeje gutunga ingo zombi, atunga urugo rwa Regine ndetse atunga n'urugo rwa Olivia. Hashize imyaka rero imyaka itatu Olivia abanye neza na Regine ndetse David hose akajya hajya. Nibwo Olivia yaje kurwara araremba cyane, araremba biba ngombwa nyine guhamagara Regine. Regine araza abana nabo nyine aho muri iyo nzu akajya amufasha, aramurwaza. Olivia rero ari hafi kwitahira, ari hafi gupfa, nibwo yahamagaye abana be arababwira ati bana banjye, ati dore uyu ni Regine kandi ni mama wanyu. Hanyuma abwira Regine ati Regine mwana wanjye, dore ngaba abandi bana nizeye ko mbasize mu biganza byiza kubera ukuntu wakunze David cyane, ndamya nashidikanya kuzanamukundira abana. Regine nawe n'agahinda kenshi kuko yabonaga ko Olivia ageze mu minsi ye ya nyuma aramusezeranya, aramubwira ati ndakurahirira ko abana bawe nzabakunda, nzabitaho nk'abana banjye, cyane ko njyewe na David nta bandi bana tuzabyara, ariko kandi dufite aba bana David yabyaye, dufite n'umwana wanjye w'umukobwa nabyaye, bivuze ngo dufite abakobwa n'abahungu. Ati rero ndagusezeranya ko rwose tuzababera ababyeyi. Olivia rero mu kuvuga ibyo ngibyo ni nako yasoje urugendo rwe, ariko ataha neza kuko aho yatahaga yarahabaga, yari yaramaze gusaba imbabazi David ndetse azisaba na Regine, hanyuma yarasize abana be rero mu biganza bya Regine. Regine rero kubera ko yari umwana ugira umutima mwiza cyane, yakomeje kwita kuri Kai ndetse na murumuna we ku buryo
yari afite umutima mwiza utuma utarashoboraga kwinjira muri urwo rugo ngo ubone ko abo bana bose uko ari batatu atarabi. Uko biri kose wabonaga ko abana b'abahungu basa n'umugabo kandi ukabona n'umukobwa asa na Regine, ku buryo bo batakubwiye ayo mateka, batakubwiye ubwo buhamya, ntago ari gushobora gutandukanya abana b'umugabo cyangwa abana b'umugore. Rero David ndetse na Regine bagize urugo rwiza cyane, bombi barahuza kugeza ubwo bose bicaye baratekereza baravuga bati uko bimeze kose turi abantu beza, ariko kandi turahamya neza ko nubwo Olivia hari ibintu byinshi yakoze by'amakosa mu buzima, ariko dukurikije ukuntu yatashye bigaragara ko aho yajyaga yaraharebaga. Aribwo David yafashe icyemezo aravuga ati Imana Olivia yakurikiye, iyo ngiyo nanjye niyo nkwiye gukurikira. Ndetse Regine nawe aramukurikira aramubwira ati dukwiye gukizwa twese kandi tugakizwa neza kugira ngo byibura tuzasange Olivia ahantu ari mu gihugu cyo mu ijuru, tudashidikanya ko ahantu ari heza, aho natwe twifuje kujyayo. Noneho kuba barabanaga ari n'abantu beza bongeyeho gukizwa babitoza n'abana, urugo rwose ruba abantu bakijijwe bakunda Imana, byose babikorera kugira ngo bazasange Olivia ahantu ari nawe atuje, kugira ngo nabo umunsi bazaruhuka ngo bazipfire nk'uko abakiranutsi bapfa, nk'uko mbese Olivia yarangije urugendo rwe amahoro. David rero na Regine bagize urugo rwiza n'abana babo. Tugeze ku musozo w'inkuru yacu, yari inkuru navuga ngo ibabaje, ishimishije, y'amayobera, ariko ni inkuru irimo amasomo menshi y'ubuzima. Nk'uko nababwiye ntangira inkuru navuze ngo ndaza kubabaza ibibazo, ikibazo narababajije bwa mbere nababaje ngo urukundo ni iki. Njyewe rero nkimara kumva inkuru urukundo mbona nyine communication na time, donc uko ufrekantana n'umuntu birangira rwose mukundanye uko byagenda kose, niko nyine urukundo rumera, niko amateka yarwo amera. Hanyuma ikindi kibazo nshaka kubabaza nyine muri bunsubize muri commentaire, eske kuba wakizwa biraguha uburenganzira bw'uko umupatina wawe utarakizwa ngo yakire ibintu uko byakira ukwiye kumwima umwanya ukamwima agaciro, birakwiriye? Ikindi kibazo nibaza, eske muri iyi nkuru David ni umuntu mubi? Regine se we ni umuntu mubi? Eske Olivia se we ni umuntu mubi? Reka duhurize hamwe tukimara kumva iyi nkuru twibaze ngo ese biba byagenze gute kugira ngo inkuru nk'izi zibeho? Ese n'ubushake bw'Imana? Ese n'uburangare bwa Olivia? Ese n'ukutihangana kwa David? Haba habayeho iki kugira ngo ibintu nk'ibi bibe, usange umuntu yarumwe gore n'umugabo bakundanye bakabyarana ariko akazisanga rwose atakimukunze na gato kugeza ubwo yigira kwibanira n'undi? Ese biba byagenze gute? Tugendeye kuri iyi nkuru byagenze gute? Habaye iki? Mwakoze gufata uyu mwanya wose mukabana natwe mu nkuru y'uyu munsi. Reka tubabwire ngo naho ku nkuru z'ubutaha turabakunda cyane. Niba utarakora subscribe uyikore, nk'uko bisanzwe bari kumwe na Celeste Habonimana. Bye bye.